Reka ngusabe uhaguruke dusome ijambo ry'Imana. I will ask you to stand up as we read the word of God. Ezekiyeli igice cya 36, turasoma duhereye ku murongo wa 22. Yesu ashimwe cyane. Dusome mu izina rya Yesu. Ezekiyeli 36 verse 22. Nuko rero ubwira ab'inzu ya Isirayeli uti: "Nimwumve uko Umwami Uwiteka avuga ngo: Si jye, si ku bwanyu nzabikora, eh? Si ku bwanyu nzabikora, mwa b'inzu ya Isirayeli mwe, ahubwo ni ku bw'izina ryanjye ryera, iryo mwaziruriye mu mahanga mwagiyemo. Kandi nzubahiriza izina ryanjye rikomeye, iryo mwaziruriwe mu mahanga, ari mwe mwarizuruye. Maze amahanga azamenya yuko ndi Uwiteka, ubwo nziyerekana muri mwe imbere yabo ko ndi uwera. Niko Umwami Uwiteka avuga. Nuko nzabavana mu mahanga, mbakoranyirize hamwe mbakuye mu bihugu byose, maze nzabageza mu gihugu cyanyu bwite. Nzabanyanyagizaho amazi meza, maze muzatungana, mbakuremo imyanda yanyu yose n'ibigirwamana byanyu byose. Nzabaha n'umutima mushya, mbashyiremo umwuka mushya. Nzabakuramo umutima ukomeye nk'ibuye, mbashyiremo umutima woroshye. Kandi nzabashyiramo umwuka wanjye, ntume mugendera mu mateka yanjye, mugakomeza n'amategeko yanjye, mukayasohoza. Muzibera mu gihugu nahaye ba sogokuruza, kandi muzaba ubwoko bwanjye, nanjye nzaba Imana yanyu." Mwakira ijambo ry'Imana. Komanga kuri mugenzi wawe, umubwire ngo: "Karibu mu nzu y'Imana." Ndagira ngo mfate uyu mwanya nanjye nshima Imana, kuko Imana yabanye natwe muri ibi bihe bihise, kandi Imana yakoze ibikomeye mu itorero ndetse no mu matorero yandi. Ntabwo ari muri Eden Temple gusa, n'ayafunzwe arimo aragenda afungurwa. Imana iracyari Imana. Ndashaka kuganira namwe amagambo magufi Imana yashyize ku mutima wanjye. Ni amagambo maze iminsi mbwiriza, tuyamazeho ibyumweru nka 3 cyangwa se 2 mu itorero turimo kuyobora hariya Irunda ku Ruyenzi. Ni amagambo yerekeranye no gukiranuka mu mutima, gukiranuka mu ki? Agakiza ko mu mutima kurusha agakiza ko hejuru. Yesu ashimwe cyane. Bwoko bw'Imana, birashoboka yuko ushobora kubaho neza mu bantu, ukagaragara neza, ukabahisha amakosa yawe, si byose? Ukagira agakiza ko hejuru, ariko Imana yo ireba ahiherereye, nta hantu ushobora kuyihisha, si byose? Ni byose? Yes. Ubwoko bw'Imana, ubwoko bwa Isirayeli, bwari bufite amasezerano y'Imana bwagiye buhabwa n'Imana biciye mu mukozi w'Imana Aburahamu. Imana imuha amasezerano menshi. Imusezeranya amasezerano menshi, ndetse imusezeranya ko n'abazizera bose, n'abazizera Imana bakajya muri iryo sezerano ry'umukurambere wacu mu kwizera, ariwe Aburahamu, ko aya masezerano yose azabasohoraho. Mu mwaka w'2011, mu gihe twatangiraga itorero, twajyaga dusenga, tukagira veillée, amasengesho y'amakesha, tugasenga. Iyo twajyaga tugera nijoro saa 6 za nijoro, najyaga mbwira abantu, nkababwira ngo dusohoke tujye hanze. Iyo twageraga hanze, narababwiraga ngo murebe mu kirere, murebe ziriya nyenyeri. Uko mureba ziriya nyenyeri, niko Imana izagwiza ubwoko bwayo, niko Imana izagura itorero ryayo rya Eden Temple, niko izagura abakirisitu cyane muri Eden Temple, niko Imana izatwagura tungane na ziriya nyenyeri ziri mu kirere. Ariko ibyo ngibyo nkabivuga ndi mu isezerano rya Aburahamu, kubera ko narabyizeraga. Iri sezerano naryizeraga ko ari isezerano ryacu natwe. Mu by'ukuri, icyo gihe twasengeraga mu kidasesa, nta byiringiro abantu barebaga imbere, ariko Imana yo yarebaga imbere yacu, ikareba ko hari ibintu bikomeye cyane Imana izadukorera, ndetse bikaza no mu mutima wanjye, nanjye nkabibona mu mwuka, ariko nkabibona biri kure, nkabona ari byo tuzageraho mu myaka miremire. Nyamara Imana yo yaratubwiraga ngo biri hafi, ndetse twararabibonye. Ntabwo mukiri mu kidasesa hose. Imana igenda ikora, itwagura, itwagura. Dutangira ku gatorero kamwe mu kidasesa, ubu dufite amatorero umunani, ndetse dufite n'abakristo barenga hafi 2000. Mu yandi magambo, Imana iragenda ikora ibintu intambwe ku ntambwe, iguteza intambwe, ituvana mu bwiza itujyana mu bundi. Nyamara amaso yacu, iyo urebesheje amaso y'umubiri, bimwe ntabwo ushobora kubibona, ariko Imana yasezeranije no kubisohora irabisohora. Kubera iki? Ijambo ry'Imana riravuga, Kubara igice cya 23, umurongo wa 19, ngo Imana si umwana w'umuntu ngo ibeshye, kandi si n'umwana w'umuntu ngo yicuze, ngo n'ibyo yavuze no kubikora ntizabikora. Haleluya!